mu nama y'Episkopi Gatolika mu Rwanda. Nicyo Musenyeri mu gusoza imirimo y'inama hagarutswe cyane ku kintu cyo gutega amatwi écoute et être écouté, kumva ariko kamenya nawe kumva abandi nawe bakumva icyo ubabwiye cyangwa se icyo umuntu ukuganye avuze kugira ngo hazajyeho niriya ntambwe ya purification de la mémoire. Icyo kintu mu gisobanura gute nicyo Musenyeri? Murakoze kumva no gushora kumvwa nabandi biva mbere na mbere ku mutima ukunda. Ikintu cya mbere bisaba ni ukumenya kwihanganira undi mu myumvire ye, mu mubabaro we, mu byishimo bye, ntushake guhita umuha igisubizo cyawe ukamwumva. Uko kumwumva birarushye, kuko ashobora kukubwira ibintu bidahuye na gato n'ibyo wowe utekereza. Ashobora kukubwira ibintu mu mateka bitandukanye n'ibyo wowe uzi, ariko ugomba tega amatwi ukamwumva, ukumva icyo akubwiye, ukumva ugashobora kumufasha kugira ngo agende akira. Kuko gukira ibikomere ni ugukira indwara buri wese muri twe abafite. Gukira ibikomere ni ugukira, ni urukundo urebye, ni ukugira urukundo, n'ukumva akunda gukunze, ukumva ko na wa wundi wagiriye naba gukunze ku buryo arenga ku nabi yawe. Ekutu rero uko kumva ni ukubona umuntu ushobora kubwira ikikuri ku mutima. Aba bantu babikora ntibagomba ko ari abantu babyize ku buryo bw'umwihariko muri universite cyangwa ahandi. Ni abantu uko bahoze bavuga muri iyi nama bategurwa, bamara gutegurwa bagafashwa, bakabafasha noneho kumva neza icyo bagomba gukorera abandi. Ni byiza ko abo bantu baba hafi y'abo bantu bandi babafasha. Bashobora rero kuba ababikira, bashobora kuba abarayiki, bashobora kuba ibintu byo mu miryango remezo, abantu baturanye baziranye, baza gahinda ka mugenzi wabo, nuko noneho buhoro buhoro bakagenda bamufasha kuvayo. Nicyo Musenyeri, twe dusanzwe tuzi ko abihaye Imana bagira umuco gutega amatwi abakristo ndetse n'abashaka sakramenti ry'imbabazi nabyo bigakomerezaho, ubwo navuga ngo bigiye ku yindi ntera. Ntabwo buri ibintu byose bigiraho bitangirira naho birangirira. Isakramentu rya penitensiya cyangwa kumva abantu ku buryo busanzwe mu ngorane zabo, ibyo birahari, birasanzwe, abapadiri barabikora, ni ikintu gisanzwe. Ekute tuvuga ubu ni ekute noneho ijyanye ni sanamitima no gutuma wa muntu urwaye umutima, kuko nicyo gituma byita sanamitima, wa muntu urwaye umutima akira, agakira kubera ko abandi bamwumva, kubera ko bisobanuye, yisobanuye. Buriya na psikoloji ku buryo bw'ubisanzwe ivuga yuko ari byiza ku muntu wagize icyago icyo ari cyo cyose gushobora kuvuga ibyago byawe, gushobora kuvugaho mutima wawe ubabara. Bavuga ndetse yuko nk'abantu bafite za trauma zingizi tubona ziva kuri genocide, ziva ku byago ibyo ari byo byose, kugupfusha, kukugira gute, hari igihe iyo bakubwiye gusobanura, gusubiramo nk'ibyo bigiye bya genocide, umuntu agenda yagera ahantu bikamunanira kuvuga.
icyo gihe rero umurimo w'uwo nguwo ni uwo kugufasha kuvuga kuko uvuga bikuvamo bi noneho wa muntu ukamuha n'inzira ya Gikristo kumva yuko Yesu Kristo yadupfiriye kumva yuko ibyago byawe ufatanije na Yesu Kristo ko rero ukuzuka kwa Yesu Kristo nawe gushobora kukugeraho mu byago byawe muri genocide wagize kumva cyangwa se mu bantu bawe bapfuye kuko ntabwo ari abantu bo muri genocide gusa bapfuye mu bantu bawe bapfuye kumva yuko abo bantu bari imbere y'Imana ko ubuzima bwacu budahagarara hangaha ko rero wa mukecuru wawe ya nshuti yawe mwene wanyu kuwo muntu yasanze Imana dukomoka ku Mana ariyo dusubiraho nibyo byose bafasha uwo muntu bifasha uwo muntu gutuma azanzamuka avayo nibyo byose baganira n'abandi niwa wa wundi mufasha icyo musenyeri muri inama hagarutse ko ari ntangiriro kiriziri kureba uburyo yakomeza gufasha abayo n'igihugu muri rusange ariko iyisije cyangwa singingo ya purification de la mémoire ntekereza ko kiriziri zakenera n'uruhare rwa leta kuko itabikora yonyine cyangwa sitabishobora yonyine ubu ni intangiriro ubu ngubu ni cyiciro cya mbere mwabonye twatumiye abantu abepiskopi abayobora imiryango ya kiriziya abakuru b'imiryango yabiyeguriye Imana abarayiki bake batufungura ubwenge n'umutima nk'abariya bicyangwa baje kutubwira uko babigira iwabo abadufasha kuzamuka kumva nka senateur Sebuhoro n'abantu bake ariko hari igihe ababa ibingibi bizajya mu bantu benshi hari igihe tuzi neza yuko nibyo abantu bibaza bindi kuri kiriziya uruhare rwayo mu mateka mabi y'u Rwanda ibyo byose hari igihe tuzagomba kubivugana n'abantu wenda batari n'abakristo na leta tukabatumira tukaganira kuko kuganira nicyo kintu cya mbere gikiza umuntu buriya abantu umuntu no mubana twe nabaye mubana umwana yatangiye kwigunga ni ukuvuga yuko hari ikibazo afite natwe ni kimwe iyo ufite ikibazo ukumva utashobora kukibwira umuntu simvuga ngo ukibwira abantu bose ariko kumva kidashobora kugusohoka mu mutima icyo gihe ibyo bintu birakwica bigutera depression bigutera indwara ubu rero ni ubwa mbere twatangiye kuvuga ibi ngibi twatangiye hari ibitekerezo byinshi abantu bavuga ibyo twumva kuri kubyo tubona kuri za social media ibyo tubamo iwacu mu rugo wapfushije kuri ubu buryo wagize ibyago kuri ubu buryo abana bavutse ku buryo butari bwiza wenda abana ushobora kuba uri umwana interahamwe cyangwa abandi uri umututsi kazi n'urugero bakagufata umwana akavuka agakura uwo mwana agomba kubaho nk'abandi bana kandi agomba gusobanurirwa ibintu byabaye noneho no kumwumvisha yuko ibyo byose urukundo ari rwo rukuru nicyo kintu gikuru muri kiriziya kiriziya yigisha urukundo iyo rero umuntu ataragera aho ngaho abwira abantu yuko Imana ibatwunda Imana ibashakira icyiza ko kandi hari n'abantu Imana ifasha kumva yuko icyo cyiza bagishyiramo mu bikorwa ibyo nibyo nyine iyi nama igerageza gukora la purification de la mémoire no vuga ngo wumve amateka yawe numara kuyumva amateka mabi uyatsinde uyatsindisha urukundo rw'Imana uyatsindisha abantu kuko urukundo rw'Imana cyane cyane kuko twebwe abari aha ngaha twese tubara abakristo gatolika tukana ku musozo abasesenguye cyangwa se abatekereje ingingo ya mbere ku mutsi wa mbere inama bavuze ati kuba kiriziya gatolika mu Rwanda yarateguye iyi conference y'iminsi itatu la purification de la mémoire ahari yenda nuko nayo ishaka kwireba mu maso ishaka kwirebera mu ndorerwamo bati se buriya yo yaba ifite icyo yiyotsa mu mateka mabi u Rwanda rwanyuzemo
murumva twese turi abanyarwanda cyangwa inshuti z'u Rwanda twese tuvuka mu moko agize abanyarwanda ayo moko niyo tuvukamo twese ayo moko afite ukuntu yabanye bitewe n'amateka mabi twanyuzemo icyo nicyo cya mbere mbere yo kuvuga yuko amateka yakirize ese yabaye meza ese yabaye mabi nuko twese duhuriye ku bunyarwanda ubwo bunyarwanda bugatuma rero twumva genocide ibyayikurikiye ibyayibanjirije ingengabitekerezo twese dufite ukuntu tubyumva twese turi abarwayi imbyitenyo bashaka gukira birumvikana icyo ni icyambere icya kabiri rero ni ikintu cya za institution si ntabwo ari Kiliziya Gatolika gusa Kiliziya Gatolika yabayeho ite ibyo bihe bya genocide Kiliziya Gatolika mbere yagenjeje ite yumvise ite abanyarwanda yabafashije ite nta nubwo ari twebwe gusa twagombye no kubivuga mu mashuri byagenze bite mu gipolisi byagenze bite institution zose ikintu kitwa genocide kiraduhamagara kiduhamagarira kumva abo twabaye bo n'uburyo twitwaye ibyo ni twese nicyo musenyeri akabazo kanyuma hashize imyaka 25 n'ubundi bigano nk'ingi byarabaye muri kuko bigano nk'ibi byaherukaga cyane cyane mu mwaka w'2000 ubwo Kiliziya Gatolika mu Rwanda yizizaga yubire imyaka 100 ivanje igeze mu Rwanda n'imyaka 2000 y'ubukristo hagatongo kandi mwanabaye president w'inama y'abepiskopi Gatolika mu Rwanda urwo rugendo rw'imyaka 25 murasesengura gute n'urugendo rugwiza wenda twagiye buhoro buhoro amadiocese yagize uko abinyuramo tuzi Padre Ubaridi Cyangugu diocese ya Butare diocese ya Cyangugu n'andi madiocese Nyundo twagiye byumba twagiye buhoro buhoro tuzamuka ariko buri gice kibikora ukwacyo urere ikintu twashakaga nuko ibyo biba bimwe mu gihugu cyose biba bimwe mu Rwanda rwose tugashobora kumvikana tugashobora noneho no kureba aho tugeze ni ukuvuga wowe Butare ugeze wowe byumba ugeze he ibintu bijyanye na purification de la mémoire bimeze bite wowe Kigali ubigeze he buhoro buhoro tukagenda nyine tugerageza kumva aho tugeze nyuma rero yo kuganira